Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo ni Bosco ndagarutse muri aka kanya gatoya kuri The Book TV tuje kubw'ubutumwa dufite bwo kubwira abantu kuko Imana yadushyize ku mutima ko tubwira abantu ko ifitanye urubanza n'abantu bishimira umuhoro w'abandi. Mbere yuko twinjira muri ibyo ngibyo reka dusenge. Mana turagushimye turaguhimbaje kuko uri Imana yacu. Niba dushyize muri uno murimo kugira ngo tuvuge ibyawe, birakomeye kubivuga no kubyumva birakomeye. Ariko ubiherekeshe imbaraga zawe n'icyubahiro cyawe n'ubwenge bwawe kugira ngo abantu basobanukirwe icyo ushaka kubabwira. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Mbere na mbere ndashima Imana. Mbere ubushize nakoze ikiganiro mfite akantu kameze nk'akagrippe, kari akagrippe. Muri ino minsi grippe ntizikibaho, ibintu byose byahindutse COVID. Rero ntago njyewe nk'uko ntajyaga nanga kujya mu kazi k'umukoresha wanjye ngo mfite grippe, ntago nanze na nshobora kwanga gukorera Imana ngo mfite grippe. Nubwo muri ino minsi grippe yose bayinterpreta nka COVID, ariko Imana yanshyize ku mutima uno murimo ku buryo ngukora haba ndwaye haba ntarwaye. Ikindi shima Imana mu minsi yashize nubwo mbona dukora uno murimo turarwanywa cyane cyane imbere n'inyuma. Ibitero bituruka imbere n'ibitero bituruka inyuma, ibitero byo mu mubiri n'ibitero byo mu mibereho yacu ya buri munsi, inshuti, abavandimwe cyangwa se abatuzi, ibitero bituruka hirya no hino. Mu minsi yashize rero nari ndwaye amenyo, nibwo bwa mbere narwaye iryinyo, ubundi ndwaye iryinyo inshuro ebyiri mu buzima bwanjye, kandi maze imyaka myinshi ku isi irenga 40. Ariko n'ubwa kabiri nari ndwaye iryinyo kandi ryarambabaje cyane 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 ku buryo nanywaga Tylenol, ni imiti igabanya ububabare buri masaha 4 kandi nkanywa 2, hari n'igihe nageze ho nkanywa 3. Ariko kuko nari mfite ubwoba mvuga nti se ndabigenza gute ko hari abaganga bashobora kwanga kunyakira, ndabigenza gute? Nuko senga Imana, Imana nkiza iyi ndwara, nkiza iryinyo kuko ryarambabazaga cyane cyane, ariko ku buryo ntabasha no gushyira ekuteri mu matwi aho iryinyo ryari riri, ntabwo nabashaka gushyira ekuteri mu matwi. Ariko Imana yankoreye igitangaza mu gihe jyewe namaze kubona na randevu, kuko nari nabonye randevu n'umuganga yanyemereye w'umuprive, arambwira ati nta kibazo uze turakwakira twe turaba prive. Nuko ngiye kumva numva iryinyo rirahagaze kumbabaza, ngira ngo ni ukoroha bisanzwe, gahunda ndayikomeza njya kureba muganga. Ariko iryinyo nanjye narishatse aho rimbabaza, aho ryari rigitiye byanyobeye. Ngezeyo muganga ararishaka araribura, aravuga ati ntago bishoboka, aho unyereka nta kibazo mpabona, wenda n'ishinya yari yomotse, kumva biri kubabaza cyane, umuzi w'iryinyo ukagaragara, ariko ntabyo ndi kubona. Nuko wa mutuntu tw'utunuze tw'umuti woza amenyo arambwira ati taha. Yego naramwishyuye amafaranga yuko yansuzumye, ariko ndashimye Imana yuko iryo ryinyo yari nkijije batarikuye. Ubwo ni amashimwe abiri. Ushize rwose nari ndwaye grippe, byari bikomeye, ariko naje mu murimo kandi Imana yanyeretse yuko yanyishimiye ko nakoze umurimo wayo nubwo bwose nari ndwaye. Imana rero shimwe. Kandi ababonye mfite akabazo k'uburwayi, harimo abanyandikiye bati ufite uburwayi iki, muhumure ubu narakize, murabona ko nta kibazo mfite, kandi Imana iri kugenda ikora ibitangaza. Uyu munsi rero ntabwo ndi butinde, nje kubabwira yuko Imana ifitanye urubanza n'abantu bari kwishimira umunezero w'abandi. Ngiye mfite ibibazo byinshi bitewe n'amavideo ndi kubona, n'amaaudio numva, n'amavideo mbona, ibintu biri kunyobera cyane. Ese koko hari abantu muciraho inzugi koko mujya kubakingira? Ni ikibazo nibaza.
bana yo mwicuru ibintu birakomeye cyane hari abantu mucira w'inzugi mujya kubakingira hari abantu muci intoki koko intoki mukazica muri kurwana n'umuntu mushaka kumukingira hari abantu mukingira mugakingira no kumaguru mugatera inshinge kumaguru kandi mukaziterere byiri cyarimwe amadoze abiri mukayakurikiranya cyangwa atatu ngiye ntago niko byumva vraiment ntago mbyumva ntago mbyumva gusa nagira ngo mabwire ngo icyo awitwaje cyose harimo nabitwaza ngo bafite ngo ngo bafite indahiro barahiye ntago mubizi ibyo burimo ntago mubizi igihe tugezemo ntago mukizi ya mwakurikiranaga abantu bayoboye ibi bintu kuko hari abayoboye ibi bintu ntabwo abayoboye ibi bintu ari abo ngabo bababwira amabwiriza aho muri ibyo bihugu byanyu ntabwo ari abayoboye ibi bintu abayoboye ibi bintu barahandi hantu nta nubwo ari abayobozi b'ibihugu abayobozi b'ibihugu sosonde marionette marionette murumva icyo ari cyo nitwatu urabona abantu bakinisha marionette hari ukuntu bajya bakaraga akantu kakabyina bakoresheje indodo abayobozi b'ibihugu sosonde marionette abayobozi b'ibihugu sosonde de marionette abo babwira ibyo ngibyo babwira sosonde de marionette mufitanye urubanza rumwe ese mwari muzi ko ari byo habita le crime d'association mwari mubizi le contrat ntabwo ndi umujiriste gye ntabwo ndi umujiriste abajiriste bazabimbwa ariko gye nabonye experience gye narebye experience ibintu bya gacaca nuba ndumiwe cyane le contrat de crime d'association donc ikinyuranyo cy'a crime d'association mu gikorera hamwe muri kivunge umuntu akazacirwa urubanza ku giti cye mwari mubizi ariko ntago gacaca muri 90 yo muri 2004 y'ibyabaye muri 94 nacyo byababwiye icyaha mukoze mugikoreye hamwe ibyo bita crime d'association iyo mugiye kugicira ubanza buri wese yihagarara ku giti cye ntushobora kuvuga ngo warashutswe ntibishoboka rwose nakurikiranye urubanza rwa Charles Taylor. Charles Taylor yari perezida wa Liberia yakuyeho uwo bita Samuel Don. Charles Taylor yavuye muri Liberia ahungira muri Amerika. Ageze muri Amerika baramubwira bati tugiye gusubiza muri Liberia tugufashe gukuraho umwanzi wawe Samuel Don. Uzamukurubana mu muhanda yambaye ubusa, uzamukorera ibintu bibi byose ashaka kumukorera, ariko nurangiza turashaka kuzajya gushaka zahabu na diamant iri muri Sierra Leone. Ni nkuko mu Rwanda rwajya gushaka zahabu na diamant muri Congo, niko bijya gusa neza neza neza. Umugabo yaraje koko, ibihugu biramushyigikira bifitemo inyungu, afata Samuel Do. Samuel Do ntago muzi cyane, na Charles Taylor ntayo dupfa nawe, aramufata bamutrena dalari. Niwe mu perezida wishwe nabi nabonye babaze nk'inka yambaye ubusa, babaze nk'iyende yambaye ubusa. Yari mu perezida w'icyubahiro Charles Taylor abo abo mu perezida. Amaze kuba mu perezida, ikintu cyakurikiyeho nyine yagiye gushaka diamant na zahabu muri Sierra Leone. Aragenda atangiza intambara muri Sierra Leone akoresheje inyeshyamba, bakora ibintu bararikokereza. Nyuma ibyaha byakorewe muri Sierra Leone byongera bitangira kuburanishwa, Charles Taylor barabafata, wari perezida, abandi bari bafatanyije nabo barabafata. Charles Taylor yaje aburana ashaka kuvuga ngo hari umuntu wanshutse, bakamubwira ngo uwo muntu wagushutse azizira mu rubanza ku giti cye, wewe vuga ibyawe bakoreza uyu munsi. Akaba ngo ariko ngo hari umuntu wanshutse, ngo ariko ngo mundeke ngo hari umuntu wanshutse, ngo gye nanjye ndavuga reka da, uwo muntu wagushutse mwihorere, urubanza rwe nirugera nawe azihagarara imbere y'intebe y'imanza hano acirwa imanza. Ariko wowe barakubaza ibyawe wakoze, sobanura ibyawe wakoze. Nuko bigenda, nta muntu uvuga ngo aranashutswe yageze mu imbere y'urubanza. Le crime d'association hariya ngo mwararahi. Ese mwari muzi ko hagiye gukurikiraho ibintu bikomeye cyane. Le vent va tourner.
umuyaga ugiye guhindukira, umuyaga wahuaguye ureba hariya ugiye guhindukira ukate gutya, lo va va tourner, hagiye kuba icyo bita effet de boomerang. Hari abantu hari ikintu effet de boomerang, boomerang ni akantu k'akajugujugu kameze nk'intuze nk'inkondo, urabona kaba kameze nka gutya, uragatera wagatera kakagenda kagera imbere kagakewanura kakaza kakata ijosi. Nicyo bita effet de boomerang, nicyo igiye kuba ubu ngubu. Kandi abasataniste bateguye bino bintu byose barabizi, baranabivuga mu bitabo. Ejo bundi nakurikiranye ntuze Jacques Attali, nanone ntago nzareka kumukurikirana na sinzareka kumuvuga, kuko yavuze ibintu byinshi bikomeye, yareveye amabanga benshi akomeye kuri ibi bintu. Aravuga ngo turashaka ko ibintu bishwanyuka, bigashwanyukiramo imbere, ibihugu bigashwanyuka byose. Nibishwanyuka bizagenda bite? Mwamwibuka ukuntu yasobanuye ibintu byitwa muri cya gitabo nabasobanuye kitwa L'ordre cannibal, la vie et mort de la médecine. Mwamubyibuka? Yaravuze ngo hazabanza, ngo hazabanza icyo bita cannibalisme guérisseur. Ibyo muri gukora ubu ngubu ni ukurya abantu mubabwira ngo muri kubakingira, nicyo bita cannibalisme guérisseur. Muri kubarya comme des monstres, mwambwira ngo muri kubakingira. Ça s'appelle le cannibalisme guérisseur, niko Jacques Attali yabyanditse. Ati hazakurikiraho cannibalisme vengeur. Vengeur ni ukuvuga ngo noneho ba bantu ubu mwarabibonye, ariko mwarabibonye amateleviziyo akomeye yatangiye kwatiza, yatangiye kwatsa umuriro, OMS iri kugenda yisohokeramo, kuko iri muroni, yo iri muroni yatangiye iri kugenda yiyomora ku bihugu. Ibihugu nibyo bisigaye biri muri aka kavuyo. Nibatiza abantu bakabahindukirana bakabwira ati bari abantu barabaroze, mubatrene mubajyane mu nkiko, bizagenda bite? Mwabantu mwe mumeze mute, kuki babwira ntimwumve? Uyu munsi nari nababwiye ngo turi buze kuvuga ku bijyanye no kwishimira n'urubanza ruri ku bantu bishimira umubare w'abandi. Muri kubona iyi foto, murayiruzi iyi foto, muyitegereze neza. Ni akana kishwe n'inzara na gasudaneze, ubura ni agakobwa, ni akana k'agakobwa k'agasudaneze. Hari ikintu kicyanira kigisiga kinini kigahagaze inyuma kiri kukitegereza, gitegereje ko gapfa kugira ngo kikarye. Mwagira muyitegereze neza kugira ngo nyivugeho. Iyi foto yafotowe n'umunyamakuru w'umusidafrike, umunyamakuru w'umuzungu wo muri Afrika Diside witwa Kevin Carter. Iyi foto yamuhesheje iki igihembo cy'umufotografe mwiza muri 93, kuko niho yayifotoye. Kevin Carter yazengurutse ama plateau ya televiziyo, za televiziyo agenda bamuha interview, yarabaye umustar ukomeye, bamuhaye amafaranga menshi kubw'iyi foto imeze gutyo. Quelle horreur! Bamuhaye amafaranga menshi cyane. Ageze kuri plateau imwe muri televiziyo muri Afrika Diside, umunyamakuru aramubaza ati ngewe mfite ikibazo kimwe mwibariza. Ati mbaza, iriya foto warayifotoye yagwesheje amafaranga menshi cyane, uranezerewe, umeze neza rwose, kandi uri umustari, turanagushimiye ko wafashe ifoto y'umwaka. Nagira ngo nkubaze, byaje kugenda gute kari agakobwa, kari akana k'agakobwa, ibyako byaje guherera hehe? Aramubwira ati mbabarira rwose, ati narihutaga, nifashe nihuta, ati ntabwo nzi uko byagenze. Ati wayifashe wihuta ntuzi uko byagenze? Ati hatuzi n'ibindi. Ati ngiye ndabona uriya mwana w'umukobwa yaragoswe n'ibisiga bibiri, kimwe n'ikiriya cyari gitegereje ko apfa ngo kimurye, ikindi ni wowe, we wamuriye akiri na muzima, wagisambo kwa mugomewe. Kevin Carter yavuye kuri plateau ya televiziyo ahita agenda ariyahura, arapfa. Yarapfuye muri 94 yiyahuye. Ntago muzi icyo bita conscience, keka nimba mutakiyifite, kandi urabyo birashoboka.
nabyo birashoboka yuko mbere yuko babohereza muri izi misiyo zo kwirwa muhiga abantu muhiga abantu mubiga abantu kwirwa muhiga abantu mbere yuko bohereza muri izi misiyo birashoboka ko bavanyemo conscience. Ntihakagire ushi ntimukishime umubaro wa wundi muntu ngo bawuguhembere kuko abaje umuntu baguhe televiziyo baguhe imodoka bakuzamure mu ntera ngo wesheje imihigo kubera umubaro w'undi muntu kuko ni umuvumo ukomeye cyane ni umuvumo ukomeye cyane ni umuvumo ukomeye cyane umubaro w'undi muntu ni umuvumo kuwishimira ni umuvumo ukomeye cyane. Nasomye igitabo cyantuze cy'umugabo bita cy'umunyamakuru cy'umu psychanalyste mu France ariko no mwirabura yakoraga muri Algérie yanditse igitabo cyitwa Les Dernières de la Terre. Ndaza kwibuka izina rye ndaza kumubwira Les Dernières de la Terre reka mushake ntaza kugira Les Dernières de la Terre. Les Dernières de la Terre. Les Dernières de la Terre. Yanditswe na Frantz Fanon. Avuga ukuntu yagiye gukora muri Algérie. Hanyuma yavuze ikintu nyine abirabura bigaragara yuko basa nk'abaye nk'ibivume by'isi bitewe n'ikintu babayeho bitewe n'ibyo bakora kandi koko wabireba ibaze nk'ubu ngubu hano ngewe hano bari kunyinginga banyoherereje na message impa amadorari ijana ngo nikingize ndanga kuko bazi icyo bita duruwa wenda bashobora kumbuza gutambuka nk'ubu sishobora kujya muri restaurant kuba ushobora kujya hari ahantu ushobora gukandagira ariko je m'en fous hari umuntu wigeze kumbwira ngo se ngo koko ntabwo uzagira ku voyage je m'en fous muri njye yaravuze ngo urugendo ufite n'urwo kujya mu ijuru ngo umukiza ni yari ubu urugendo nanye mfite muri iki gihe ntabwo ari ukujya mu Burayi ntabwo ari ukujya kuza muri Afrika ntabwo ari ukujya muri Etazi hano hepfo n'urwo kujya mu ijuru je m'en fous ku byo ku voyage barabimbujije cyangwa se bazabimbuza ariko je m'en fous ariko nta muntu ushobora gusatira kugeza igihe aza amfate ku ngufu kuki abazungu baturusha ubwenge kugeza igihe badukoresha ibintu bibi cyane nk'ibi ngibi koko. Uyu mu psychanalyste rero ntuze France Fano yagiye gukora muri Algérie muri iriya ntambara yo muri Algérie yakoze yari umu psychanalyste yavuze ukuntu yafashe yakiriye umupasiya umurwayi wabaye traumatize bamutorutiye baramutorutira abatraumatize mu gihe akimara kumwakira yamaze kumufasha agiye kubona abantu bamutraumatije yaje kubera nawe erega umuntu ni umuntu ntabwo ushobora kubona sinzi abantu bari kwishimira umuhoro w'undi ukuntu bateye mu mitima yabo ariko nagira ngo babwire ngo Imana ifitanye urubanza namwe siritu abantu muri kwihererana abana les innocents abana mukabatera ibyo bintu kuko babahaye amafaranga mushyira muri ibyo bifu byanyu simbizi vraiment ntago gye mbizi gye ntago mbizi ariko nagira ngo babwire ngo Imana ifitanye urubanza namwe vuba ifitanye urubanza namwe vuba. Mwacu umuntu intoki ngo mushaka kumukingira mukambika umugore busa mushaka kumukingira vuba mwabantu mwe babagome ntabwo nabona uko mbibasobanurije mfite agahinda gakomeye ubuse murashaka iki hako ubundi ko mwajyaga mutekinika kuko ibyo bintu byo gutekinika noneho bitakemera muri iby'inkingo kuba ko maraporo yatekinikwaga kukiba iby'inkingo bidashoboka mutekinika iyo bagezeho mwebwe mukemera ko babatera amazi mwebwe kubera ko muzi ibibi byabyo ariko abaturage mukabagurisha kubera ko muzi ko babisubiva iyo urwamaze kwinjira mu muntu babisubiva
hari igiparu mfite hano aka kantu murakareba kanditseho covid antigen ni test rapide ya covid buri gihe umwana wanjye agiye ku ishuri akagira akamyira barayimu nkabakayizana ubundi azifite zuzuye hano ariko ikintu cyanangajeje ubundi barampamagaye baramaze ngo kubera iki ngo kubera ngo kuki test rapide tuguta zikoresha ese abana ko batabasobanuriye ko babazaga umwana utabasha no kubasobanura ko ntazikoresha babibwiwe n'iki ko ntazikoresha nukubera iki nuko bazi yuko izi ngizi arizo zitanga amafo positive bakibaza impamvu amafo positive atari kuza ngo yenda ngo nangi iwanjye haturuke fo positive batangire kutwizora batujyane ko mwabana kuki mutari kubona ibintu byerekeza koko ni iki kintu cyabahumye amaso n'amafaranga niki cyabahumye amaso niki cyabahumye amaso kigahera kubatambyi kikagera kubacamanza kikagera kubayobozi ijambo ry'Imana muri Yobu bice 24 ngo isi yatanzwe mu wako w'inkozi zibi itwikira mu maso y'abacamanza ba niki cyabahumye amaso nukubera iki byagenze bite ku buryo mutabona ibintu turimo byagenze bite le vent va tourner umuyaga ugiye guhindukiza hagiye kuba icyo bita effet boomerang mujugujugu wateye ugiye guhindukira ugaruka wihuta cyane ufite n'imbaraga nyinshi cyane isatani iri sanfu y'ibi byose isanfu y'abakoresha yarangiza akajugunya dara pubere dore histoire mu kimoteri cy'amateka isanfu reka ngarukira aho ngaho kuri icyo ngicyo ko navuze ko nibuvuga utuntu twinshi kamvuga ka kabiri ariko ntekereza ko ndi burangize sinshaka kuvuga ibintu byinshi cyane kuko mvuze ibintu byinshi cyane natinda none uyu munsi ntago nateguye aka kabiri ni umuntu wanyandikiye umupasteri wanyandikiye ntago uvuga izina pasteur banyeke ari benshi ariko arambashije ambwira ngo bira bintu bavuze kubijyanye ngo na papa ngo na antikristo ngo sibyo nta d'abord sije nabivuze ni semarashim ni wabihanuye ikindi cyakabiri pasteur uzasome ijambo ry'Imana neza antikristo ntabwo ari umuntu azagaragara nka azagaragara aje gufunga amateka yitorero ni iki gihe turimo ni dispensation turimo ari anchere e anose afite inyama n'amaraso ari kumwuka wahozeho kera umwuka wahozeho nkuko Kristo nawe kuva ku itangiriro ry'isi yatambwe reka masomere iki ijambo ry'Imana kugira ngo ntaza gutinda Pierre wa mbere Petero wa mbere Petero wa mbere ibice igice kimwe murongo wa 19 na 20 kugira ngo mbone uko mbaha esquisse ya yamateka ya antikristo y'umwuka antikristo kugira ngo ntago ndi butinde njye musome bitabo musome na biri yanyu neza musobanukirwe ibintu turimo haravuga ngo ahubwo mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi nk'ayo umwana w'intama utagira inenge cyangwa ibara ariyo ya Kristo wamenywe n'Imana kera isi itararemwa ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe ku bwanyu Kristo bisobanura uwasizwe Kristo ntabwo avuze Yesu ariko ni Yesu Kristo ariko noneho bakoresheje izina rya Kristo amaraso y'umwana w'intama utagira inenge Imana yamenye kuva kera haleluya yamumenye kuva kera sibyo isi itararemwa ariko akerekanwa ku mperuka y'ibihe ntabwo nabona umwanya wo gutangira kwigisha ibyo kugaruka kwa Kristo ariko imperuka y'ibihe yatangiranye no gusenyuka k'urusengero rw'Isirayeli rw'i Yerusalemu muri 70 niwe imperuka yatangiye
y'ibihe yatangiye. Abantu birirwa bacyurira abantu ngo barahuze ngo no muri bibiri barabivuze ngo ariko imperuka y'ibihe yata niko na Yesu yavuze ngo urusengero ndabwiza ukuri ko mutazabona ibuye rigeretse kurindi avuga ibyo ku rusengero uzasenyuka n'ibihugu bizakurikirana kugeza ku mpera y'iki. Ngo Kristo rero umwana w'intama w'Imana utagira inenge Kristo yamenwe n'Imana kuva ku ntangiriro isi itararemwa ariko yerekanwa ku mperuka y'ibihe. Njyewe ndu narumbo nagiye bango ndu muhanga bo simbiheruka kubikoramo cyane ariko nabikozemo igihe kirekire nanabyize byo gucunga imishinga. Nabyize muri université nkakuru muri agronomie ngiga muri maîtrise muri innovation développement des sociétés ndangije niga no muri hautes études commerciales bya gestion de projet. Ndabizi cyane kandi narabikundaga cyane najyaga nkora umushinga ukagenda umuntu yawe usoma agahita asohora amafaranga muri tiroir akawutanga akayatanga akayaha akayahubona ukoreye. Ndabasuhuje abantu muri Youth Forum for Sustainable Development barabyibuka ko nigeze kubahesha amafaranga menshi cyane. Najyaga nandika imishinga neza. Icyo nshaka kubabwira si ukwirata ko narinzi kwandika imishinga, ndashaka kubabwira ngo hari ibyo bita reorientation de projet. Reorientation de projet ni ukuvuga ngo iyo projet wayize nabi niwiga ibyo bita risk mitigation. Nuko ibyo bita risk mitigation ni ukuvuga ngo uteganye ingorane uzahura nawo uzige mbere nuko uzagenda uzikebanura. Uhura na risque ikakubuza gutamuka bigagusaba icyo bitare gukora reorientation de projet. Byigeze kutubaho muri ngikora muri veterinaire Saint Francier Belgique byigeze kutubaho dukora ntabwo ari gena narize umushinga bo bari bawigiye muri Belgique barabuzana tugomba gutanga ndago uturere sintuvuga ariko uturere sintuvuga tugomba gutanga amatungo magufi mu turere tubiri kamwe karanga akarere kamwe karanga ati twebwe ibyo by'amatungo magufi ntacyo bitubwiye twebwe muduhe inka tuzisimbuza amatungo magufi twebwe turi muri gahunda ya gira inka. Mumbabari hari abantu bambwiye ngo ntukajye mu bintu bya politique. Jyewe politique nanayikunda cyane ari nubwo ntashaka kuyijyamo ntarikunda ntayijyamo ariko nkunda gukurikira ibintu byayo. Ahangaha rero ni urugero ndi gutanga nta muntu ushaka kwataka. Ubujyawe niki rero twaragiye tubwira meya tuti ngiye nishaje du programme muri uwo mushinga ndi kumwe na boss wanjye tubwira meya tuti rwose ntago bishoboka biradusaba ko dusubira muri Belgique kubabwira tukareorienta le projet tukayiga bucyashya tugahindura ibyari ahari kujya inka twashyiriye ahari kujya intama nako ihene inkoko n'izina ni matungo magufi tukahashyira inka. Aramba ati mugende mubikore kuri turavuga tuti ntibishoboka rwose. Yari yadutumiye ahantu ntanubwo twari twagiye mu biro bye yatubwiye nta mwanya dufite ate musanga ahangaha ahantu hari muri moteri dusanga ari kurya icyo gihe yari ari kurya umureti w'amagi y'inkoko umureti special ari kurya umureti w'amagi y'inkoko arangije aratubwira ati ibyo by'amatungo magufi yanyu nta nicyo bivuze twebwe muduhe inka ibyo by'amatungo magufi ntacyo bivuze nka yamwitegereza ukuntu ari kumira umureti ashizaka inka ashaka guseka ariko bikanga nka nkihangana. Tumaze kwinjira mu modoka dutashye mbwira bosi wanjye ariko burambeya iyo abona ari kurya umureti w'amagi nkoko yarangiza akavuga ngo umureti ngo amagi ngo ibyo zo nkoko ntacyo zimaze ntasona bafite atabati ya ati Jean Bosco turi umuntu ufite ubwenge cyane ati byo yabonye gute ntabye nibyo nitegerezaga gusa nagumya kumwitegereza nkareba ukuntu ari kurya umureti atubwira ngo inkoko ntacyo zimaze reka no gutinda kuri ibyo ngibyo. Ibyo bita reorientation de projet c'est quoi? Bikorwa igihe umuntu yize umushinga nabi hanyuma yabona ahura n'ingaruka agahitamo kongera kwiga bushyashya akajya kureba n'abamuteye inkunga akabyemeza yuko byamunaniye gukomeza muri ubu buryo ko agomba guhindura. Hari igihe banga kuko nk'icyo gihe baratwangiye amafaranga miri ibihumbi 500 by'amayero bisubira muri Belgique by'amayero ni nka miliyoni 300 y'amanyarwanda ari guhabwa abakene mwumve namwe abantu bayoboye abandi kuba bameze bisubira muri Belgique ngo nuko tutabitanzemo inka twagomba kubitanga nk'inka tukareka ihene n'inkoko n'inkwavu niyabyitaga gutyo kandi ari kurya umureti w'inkoko w'amagi y'inkoko
Imana rero ntago ikora ibyo bita risk mitigation, ntago Imana ikora ibyo bita reorientation de cause. Umushinga wo gukiza umuntu yawutangiye isi itararemwa, yari abizi ko Satani kuko jambo ry'Imana niko bivuga ngo n'abamarayika bayo ibabonamo amafuti. Imana yari ibizi ko Satani kubera icyubahiro yamuhaye yitwaga Lisiferi, utwaye urumuri, ashobora kwishyira hejuru agakora icyaha, iteganya umwana wayo kuva isi itararemwa. Ndashaka kwerekeza hehe? Yesu rero, Satani amenye yuko Yesu yateganyijwe kuva isi itararemwa, nawe yatangije gahunda yo kubiba urukungu guhera kuri Kayini. Kayini niwe wabaye Antikristo wa mbere. Mbabarire, Kayini niwe wabaye Antikristo wa mbere. Wenda rushaka kuvuga ngo ze ngo Kristo ko yarataraba, yarariho. Niko ijambo ry'Imana rimaze kutubwira ko guhera ku isi itararemwa Kristo yarariho nk'umwana w'intama utagira inenge uzahagaragazwa ku mperuka z'ibihe. Yarariho ku bwacu. Imana ishimwe cyane. Satani rero yarakomeje ku bwa Kayini, arazagera kuri ba Nimrodi, bari bafite umwuka wa Antikristo, va kuri ba Nimrodi, agera kuri ba Farawo, bari bafite umwuka wa Antikristo. Umwuka wa Antikristo waje no muri ntuze muri histoire contemporaine, ba Hitler bari bafite umwuka wa Antikristo, aba bose aba diktateri, aba bantu bagiye bashinga communisme yo mu Rusiya no mu Burusiya no mu Bushinwa, bari bafite umwuka Antikristo, bari bafite n'umwuka Antikristo. Umwuka Antikristo urakomeza ugenda ashaka generasiyo kuri buri rubyaro. Satani aba yarishyiriyeho umuntu ushobora kuba kujuarore ya Antikristo en chair et en os. Kuki byagutangaza ko papa yakwitwa Antikristo? Kandi njya numva abapasiteri bita abandi abapasiteri ba Antikristo. Ntabwo nirwa ntanga urugero, ariko harubwo numvise ejo bundi ndatangaye cyane. Kuki ibyo byagutangaza? Kandi Bibiliya nayo iravuga ngo Antikristo ni benshi. Amayoberane y'ubugome yarakoze kuva kera, na Pawulo yaravuze yarakoraga. N'ubu aracyakora. Akorerwa he? Akorerwa ni umwuka wa Antikristo yakora. Mujye musoma rero, mujye musoma ijambo ry'Imana, musome n'ibindi bitabo. Wenda n'ijambo ry'Imana ririhagije ubashe gufata umwanya wo kurisoma. Wasenze neza. Ubushize narababwiye ko ijambo ry'Imana rimeze nka popcorn. Buriya kugira ngo izaturike itange uburyohe, hagomba kuba umuriro n'amavuta. Iyo ijambo ry'Imana usomye ufite umuriro w'Umwuka Wera n'amavuta y'Umwuka Wera, riraturika rigasandara rikaryoha. Nk'ubushize hari ijambo twizeho rijyanye n'abana n'urubyaro rw'umukungu n'urubyaro rw'inyenyeri ryaje gutyo. Nabwo ndi gusenga ndarisoma n'ubungubu, numva ari igitangaza cyane kugira abantu bagira ihishurirwa rigeze aho ngaho, kugira ngo umuntu agire ihishurirwa rigeze aho ngaho. Reka no gutinda kuri icyo kintu, no gutinda kuri icyo kintu, ariko nagira ngo mbabwire ngo bantu mwirirwa mwiruka inyuma y'abantu, mukaba mwarahize imihigo ku maraso y'abantu, mukaba mwarahize imihigo ku buzima bw'abantu n'ubugingo bw'abantu, mukaba muhabwa amateleviziyo, muhabwa amaordinateri, amaposte, mutamurwa mu ntera, muhabwa amamodoka, mushimirwa kubera yuko mwahemukiye abantu. Mugiye gukorwa n'isoni kandi agira ngo mbabwire ko urubanza rubategereje rurakomeye cyane. Ibyaha mwakoze mukabikora muri hamwe, ibyo bita crime d'association. Buri wese azahagarara imbere y'urubanza, y'imanza imbere ye wenyine, avuga ibye. Nongere mwibutse iyi foto, muyitegereza. Wayifotoye yamuhesheje icyubahiro gikomeye cy'umufotografe w'umwaka n'amafaranga menshi cyane. Ariko agahinda yacuruje kuno mwana, agahinda kuno mwana yacuruje kamuteye umwaka ariyahura. Hari umuntu wigeze kubona ndi, hari umuntu kwakunda gucatinga cyane
ari mu Rwanda arampamagara ariko se kuraye wicaye bigende ndavuga nti ndi gusoma igitabo cya Evangile de Juda igitabo cya yanagifite hariya Evangile de Juda Evangile ya Yuda ate susoma icyo gitabo kubera iki ndagisoma kubera ko mfite umwanya wo kugisoma ndashaka no kumenya ibirimo kandi mfite Imana yampaye ubwenge bwo kumenya ko bitagomba kumbeshya ndashaka kumenya ibirimo nkareba ibyo bavuzemo maze kugisoma ntago narabyumvise byose hanyuma ndicecekera nyuma rero maze kuvumbura icyo bita ubuhanuzi bwitwa ubuhanuzi bw'icyumweru gitagatifu nabushida uvuze ubushize ubundi yavuze icyumweru ni iminsi irindwi ihera kuri mashami ikagera kuri pasika niyo bita la prophétie de la sainte semaine ariko ubundi bishushanya ura profesi imyaka irindwi y'akarengane muri ubwo buhanuzi hari ijambo rimwe ryantangaje rivuga ngo icyo cyumweru gitagatifu nikigera hagati Juda Iscariote montera de profondeur ngo Juda Iscariote Juda Iscariote umwuka wa Juda Iscariote uzazamuka ufi kuzimu utere mu bantu abantu bari kugambanirana muri no minsi ariko ntago biragira aho bigomba aho satani uko satani yabiteganije abantu baragambanirana abagore bakagambanira abagabo babo abagabo bakagambanira abagore babo bati nimuze mu mutware yarananiye mu mutere yarananiye wa mugabo ntago uzi ibyo uri kuvuga ntago ubizi ntago ubizi ntago ubizi wa mugore ntuzi ibyo uri kuvuga iminsi yashize Imana yanyeretse ibintu bikomeye cyane ikintu cyantangaje nuko nagiye kubona nkasanga koko nibyo birashoboka yanyeretse abantu benshi ba biteje inkingo bagiye kubona abona bafite ikibazo cya sida muri bo mu maraso yabo kandi batararwaye bataranduye sida mu busambanyi batarabateye inshinge zirimo sida ariko harimo abantu muri zimwe mu ndwara zizaduka muri zitewe n'izi nkingo harimo n'amasida kubera ko Satani yateganije kuzasenya umuryango w'abantu mu buryo bwose famiye imiryango minini abantu ku giti cyabo reka no kuvuga ibintu byinshi cyane kugira ngo ntaza kuvangirwa nkavuga ibintu ariko nagira ngo mubwire ngo mufitanye urubanza n'Imana ishobora byose kubera ko muri gucuruza agahinda k'abandi muri gucuruza agahinda k'abandi muri gucuruza agahinda k'abana badafite kivurira batazi ubwenge muri kubacuruza muri gucuruza agahinda k'abandi Imana ifitanye urubanza namwe ifitanye urubanza namwe kandi iraje vuba. Imana ibahe umugisha. Nongere mbasubiriremo bene data, nshuti zanjye muri kwiruka inyuma y'ibyo bintu. Mumenye yuko buri wese azahagarara imbere y'intabe y'Imana. Nimba urubanza rwo mu isi rucitse, ntabwo uzacika urubanza rw'Imana kandi uzahagarara imbere y'intabe y'Imana wenyine ku giti cyawe. Ikubaza ibyo wakoze. Reka dusenge. Mana turagushimye turaguhimbaje niwe waduhamagaye niwe uri kutubwira ngo tuvuge ibi ngibi turi kuvuga yerekeze kandi bigarura abantu bawe mu nzira nyazo kandi wumva agahinda kabarira biruka ku misozi abihishahisha abana bato batagira kivurira batazi kwifatira ibyemezo wumva agahinda kabo ubatabare tabara u Rwanda tabari Afrika tabari isi yose tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.